Urajya ugenda ubanza unyereze n'ikirenge wumva. Ntabwo bizoroha. Ari gukora filime ya danger gukamirwa n'umukameramani wa kameze bita Parodi. Mwenyemari niwe wenyine ufite ibikoresho birenze mu gihugu, kamera zitandukanye, akaba afite production iri hejuru. Rero turazamutse. Nzovu niwe wasigaye inyuma y'abandi bose. Ubwenge rero uko bamusomye. Guys, dore umusozi turiho. Bwenge, urutare rwa Ndaba. Hano turi mu isiganwa rya Bwenge na Nzovu ku musozi. Yewe muri kuzamuka muhagararaho. Bwenge, Nzovu. Bwenge, Nzovu. Nzovu akaba ari imbere ariko Bwenge agiye kumucaho. Guys, barani bashitani. Barani bashitani. Ni mbari ahantu nitwe twambere twazamutse, yarashize imyaka 1000 nta muntu n'umwe uhaca. Hano bita isura rya Mwani hajya hamanuka imodoka zigakora zikamanuka zigaturuka hepfo hepfo ku cya kane. Umva hano hantu hararenze pe, reba ahantu hose tuvuye. Man, guys, mwagira ngo ni ibintu by'imikino pe. Kandi mwe nabo bari kurira imisozi banakambakamba. Mwarangiza ngo nkwe ngo nkwa ngira filime wakoze ngo ntago ngari nziza, ngo nta bwenge burimo, ngo nta mafaranga bashoyemo. Guys, mwamuzi imbaraga abantu tuba twatanze. Bites. Yo G. G, yo. Ikiri gute sine? Kiri fresh. Dore wa muntu arashaka kwica umwana do inkweto mu mazi mu karita. Twarwanye zo muri shikaramu ngo nawe wanane. Tebuka. Yatashi. Taruka mwana. Hag. Icyo cyana cyakaragiye hasi. Kandi cyangwa akanya ku bundi mumuherezanye. Ahantu gasore nanyere. Karanyere n'utuntu. Bro, ituhera kugukuramo inkweto. Bwenge, uri kwibona ute? Izo nkweto zirakwica wa mukaritasi. Ntumfate. Itonde, itonde, itonde. Dore mbona bita. Kekagiye. Ibintu hano ntabwo biba byoroshye. Cyane cyane cyane. Mbona bita n'imizigo y'abakameramani. Iba yabaye miremire rwose kabisa. Ni mu rugendo rw'ahantu bita muri Kongo. Turi ku Gikanani. Yewe. Nzovu. Nzovu niwe ukiri inyuma nguwo nawe yaje. Urajya ugenda ubanza unyereze n'ikirenge wumva. Dore icyamamare Nzovu kirayambutse. Ibintu ntabwo bizoroha. Ibi bintu urabibona ute? We mfashe izi nkweto. Ninde uzamubona? Tugetse umwana. Ntabwo numva kugaruka. Tugetse. Uzamuha mwana. Mbona bita abwira icyo abanyarwanda. Umva icyo nabwira abanyarwanda bakakanya turi ku musozi aho bita Shyorongi. Yego. Turi gukora filime ya Danje gukamerwa n'umukameramani wa kameje bita Parodi. Mwenyemari niwe wenyine ufite ibikoresho birenze mu gihugu, kamera zitandukanye. Akaba afite production iri hejuru. Rero turazamutse. Gusa urugendo ni rurerure. Murabona umuntu udutangiye urugendo. Si umusozi. Uyu ni imisozi. Ogwana. Gabana. Neza ubundi abura kumubomora ari umugore we. Yo yo, we are hiking. Ako Nzovu ko mbona ari we wasigaye inyuma y'abandi bose. Nzovu niwe wasigaye inyuma y'abandi bose. Arimo arigenza. Nzovu ubaye iki? Guys, Nzovu niwe ugiye kujya yigisha abantu kurira imisozi mu Rwanda. Ba bazungu mwazanaga bakabura ababuriza imisozi, ngo bari mu myitozo. N'ingofero y'abakerarugendo murabona ko yayambaye. Icyo bita gucira urugendo. Dore rya pine rya kwasiteri guys, mwabuze ngiri. Kwasiteri bayiriye mu nyuma. Ngo mubayiriye na Nzovu yararimo. Kwasiteri ipine ryo naribonye. Mubariye inyuma na Nzovu yararimo. Ntabwo nari ndi mu mama. Yararimo rata. Nzovu turacyurira. Dusigaje urugendo rurutaho gatoya urwo turangije. Oh guys, muzi ukuntu filime ziba zatuvunnye. Oya, muzi ukuntu filime ziba zatuvunnye. Dore iyi misozi turimo ni imisozi ya za Shyorongi. Hano hantu barahubatse. Hano hantu hari hubatse nawe mise mbibona. Guys, filime ziba zatuvunnye. Amahwa. Hari n'amahwa. Guys, hari n'amahwa. Mujye mudusapotinga, filime ziba zatuvunnye. Filime ziba zatuvunnye. Munsi wahaya turahurira gute? Dore kurira urutare rwa Ndaba na Ndobogo ngurwo. Mwebwe muzemo hagati mwebwe Shitani, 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 shitani. Aba bajama bazi kugenda man. Shitani, dore shitani, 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 ariko hageze biranze. Shitani, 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 shitani. Hano izi nkweto zirakwici ariko n'iz'imisasi da. Nzovu akaba ageze muri kimwe cya kabiri cy'umusozi yurira ku kagofero ke k'abakerarugendo ati guys, dore umusozi turiho. Genge reba, Genge aritwara nawe ntiyishoboye ngo atware icupa. Genge, Genge, ahantu urahurira bagaye kujya kwisiga. Abana mwigana uzababwira ngo iki? Sawa mwaje. Njye kwitereka biraza. Nayo rwa. Yes we. Yes we. Atere muwe. Umva se mudufashe Bwenge abaratangiye. Dukeneye support yanyu. Ishimwe turi gukora ntituzayikore ngo tuyirebe. Muzadufashe kureba. Muhagarara mwebwe muri kuzamuka. Turi mu isiganwa rya Bwenge na Nzovu ku musozi. Yewe muri kuzamuka muhagarara. Bwenge Nzovu, Bwenge Nzovu. Nzovu akaba ari imbere ariko Bwenge agiye kumucaho. Bwenge agiye kumucaho. Ibintu byagoranye hano. Mwese murebe ku ruhande. Byakomeye isiganwa hano ryakomeye. Nzabusa nkukuramo ingofero urebe hano. Nzovu ati sawa ngo tuzamuke. Ndamusiga. Kagenda inyuma ya Bwenge ati. Umwana utwaye bage kamufate video nazamuyoberwa yibye. Guys, dore umusozi. Ahifotoreza ndaga. Nzovu, rebera Nzovu aciye mu biti. Ca hano niho heza. Aha ku rutare. Oya ntago yanyerera sha. Harimo ibinogo. Nzovu aho ngaho niho habi. Aho mu biti niho habi. Guys, dore Samu na Bwenge. Wajya mu mugongo nye. Akanya kurajya ntago duhiri Guys, barani ba shitani. Barani ba shitani. Wajya igikapu kire. Hey. Ntacyo ndikubona. Kirahari ntakibonye. Nzovu ngo bimeze bite? Ako gati karaboneka. Guys, dore nguyu Nzovu mu biti. Nzovu ntituyarya twayavunikera. Wava muri ibi bintu ngo bakaza bavuga ngo nkwe ngo nkwa ngo Nzovu ngo ko yadukiranye, ngo Nzovu ngo ko afite amafaranga. Kenge abana mwigana uzababwira ngo iki? Sha. Usanze ukuntu yagenze noneho. Turi gukina. Kuri imisozi. Ewana ni imisozi ikomeye. Sha byihoreye musaza. Ngo kamera hasi bahana abantu. Umuntu uciye inzira. Guys, dore ahantu duturutse. Dore igiturage hepfo yo. Mwana reba hano igiturage kiri muri video. Dore igiturage ngicyo duturutsemo. Byeri nyinshi. Kandi njya kukuguru ugiye kukuboko ijya genda. Zamuka. We komeza ugenda unkanda. Mwana agiye kuzamuka sinagufasha. Wowe ukandagira. Zamuka. Ngoje. Sha musaza. Bazamuka. Byarangiye. Yishyura ikibazo ntabwo gusohoka. Naho kurira ahantu utaranarya ndagaca. Guys, uyu nimbona bita mwakunze cyane mu mafilime. Ntabwo agira impano yo gukina gusa, azikurira n'imisozi. Ntabwo tuzi nakugiye. Dore ahantu aturutse ngaho mu gacyaro. Umusozi wabaye umusozi. Aho bitaga Zamburi, mu cyaro cya Zamburi. Cyane. Umva. Atwaye terepiye z'abakameramani, inkweto za madamu, icyuya cyamurenze byose. Ubukungu bwatwuze. Ubaka kanya n'Imana. Noneho n'icyaro kiri kugaragara muri aka kavideo ndagati. Uzi ukuntu ari kure bro. Ni mbari ahantu nitwe twambere twazamutse yarashize imyaka 1000 nta muntu n'umwe uhaca. Hano bita ishyano rya Mwani hajya hamanuka imodoka zigakora zikamanuka zigashunguka hepfo ku kane. Banashyizeho miliyoni habura uyitsindira cyane rwose. Dore tubuririye ubu. Turazamukiye ku buntu. Tubazamukiye ku buntu. Imyenda sijya ko ngiye nsanzwe ndarariya mu ntuza. Mu misozi naho ubundi ahangaha kuri njye biroroshye. Dariya. Guys, dore nguwo ni Samu na wa mwana yitwa Bwenge mukubona. Ibintu byagoranye. Ntabwo nzagukumbura. Dore ahantu baturutse. Ntabwo nzagukumbura. Dore ahantu baturutse. Dore nguwo umusozi baturutseho guys. Murebe ukuntu hangana. Kuri imisozi twambuka n'inyanja, twambutse n'amazi. Muhamba ko yihuta. Mwana mufashe icyo gikapu. Uva mwana, reba amagufa, reba amagufa. Amagufa ndeka y'uyu musozi. Mu gihe tuwuzamutse rimwe tukahagira we yawuzamutse turu ari na returu. Agiye no gusubiramo. Ibintu kubigeraho biragora bro, biragora nubona umuntu ageze ahageze ntukavuga ati birizanye bro. Sha bro, ntutubeshe uri uwo mu cyaro, uri uwo mu cyaro. Bikavukire i Kigali. Uri uwo mu cyaro Gatsindwa, ukuntu wurira imisozi. Ibintu birabuye, nonabona n'ibishyamba man. Koresha kamera. Guys, dore Samu. Yes, uyu ni Samuel mwijwanye neza nkuko bisanzwe. Ariko umva mabwiza ukuri. Basaza. Niba dukora filime muzirebe, sibyo? Kameraman bereka hano hasi uburyo hangana. Guys, dore. Urabonye kuri umusozi ungana? Ngo reba inzu z'abatojyana ziri hasi kandi tutsemwo hasi. Bereka n'ahantu turi kujya ngo bya bishushanyo mbonera. Ntabwo mwakwemera ko ari amazi. None bereke n'ahantu turi kujya ukuntu hangana. Dore aho turi kujya ukuntu hameze. Reba ukuntu hangana. Bereka inzu tuye kunya urenze iri hano. Dore. Ni muri 1/5. Musaza. None ngo ndemetse n'umwana mu mugongo ariko ukagiye kumubara ngo nkwa ngo ibintu mukora ngo nta bwenge buba burimo. Bwenge gira ikintu ubwira abafana nawe. Bwenge gira ikintu babwira. Sha umva hano hantu hararenze pe, reba ahantu hose tuvuye. Man, guys, mwagira ngo ni ibintu by'imikino pe. Hano mufashe mushyira mu mugongo ngiye na kamera ndayifite mu ngiye. Ariko utekeza ahantu ibintu byakaze. Byagoranye. Kurekura ukweta ari hasi ntabwo nasubira. Bajya bavuga ngo abanyamakuru twarahiriye akazi gukora nk'abasirikare, nidupfa tuzanapfira mu kazi. Dore amakamera ndayambaye, dore ibikapu mu mugongo. Dore abavandimwe nabo bari kurira imisozi banakambakamba. Mwarangiza ngo nkwe ngo nkwa ngo iriya filime wakoze ngo ntago ngo ari nziza, ngo nta bwenge burimo, ngo nta mafaranga bashoyemo. Guys, muba muzi imbaraga abantu tuba twatanze. Ngaha mureba ari amazu ari inyuma yanjye, so wagira ngo ni igishushanyo mbonera. Reba umusozi, see the mountain, see the hill bro. Tata wafashe tugiye kugenda. Tata cyane. Wowe niga gishyira mu muhogo. Ufate wufashe. Guys, bajya bavuga ngo iyi miteto ishize wahekwaga arigenza. Reba imiteto yose twagezemo, ariko reba Bwenge baracyamuhetsa, aracyafite imiteto. Cya musaza. Niko Bwenge. We baraguheka ku rugamba. Yakuburi DOP muzima. Ako ufata reba mfashe kamera mfashe n'umukinnyi. Ibaze. Kugira ngo umuntu atabura akazi sha. Ariko Samu nawe azi ubwenge. Kuki wiziritse ku mwana w'umusitari gusa? Niyo gufata abantu batama akazi. Abo basaza. Ahantu twaturutse mwahabonye. Mwabonye ahantu twaturutse? Bahabona. Turi gushutinga filime. Dore turi mu bushorishori. Izina ryayo. Gusa izaba isobanuriwe n'umusobanuzi ewa wa danger. Filime zaba ari danger, murebye nk'imisozi turi kunyuramo. Abandi bageze ku muhanda ruguru. Ubu natwe rero tutacyazamuka Bwenge. Bamaze mubereke ikintu gisigaye kugira ngo tuhagere. Haracyari hanini. Urugendo ruracyari rwose. Twagiye. Turacyakomeje. Turacyurira imisozi. Dore inzovu nguwo aracyahayikinga. Nuko tuba tugeze muri kimwe cya kabiri cy'umusozi twurira. Icyuya cyaturenze, inzara yatwishe, ibintu byaturize Kabwenge. Nuko nzovu ati uriya ninde bahetse? Ni umwana witwa Bwenge. Samwe ibi bintu mwakoze ni shitani man, ntabwo twaturara ku mazi akatubati tuzamuke. Oya hari inzira ubushize gati uramwasa bitubwishitana kabya. Ibi bintu byose murabishinja shitani. Hano utuwanyere. Nanjye nzi ko nzovu yagezeyo birantunguye. Mbona bita niba dushutse ngo hano harimo inzira ngiye nacyo twakibuze. Nzovu urugamba rumeze rute? Shagiye urugamba rumeze nabi. Rugeze ku mahina, aho bita ku mahina. Ku mahina mwana. Guys, dore intoki za nzovu ukuntu zabaye. Mujye mwibaza imisozi abantu baba bagombye. Iri nkweto yazanye Santiago nshyashya Adidas imaze guhinduka ikinyusi nomero ya mbere. Aya ngo ni bimwe bagura Kimisagara byaracanye. Abantu baba bavunitse. Reba nzovu icyuya uburyo cyamurenze. Mwarangiza ngo nkwe. Nkwa. Uriya mwana nanjye ni intego. Kandi twese badukozamo ndagara. Ntabwo bareba ngo ni ukuraramo nka gatanu. Ngo gatanu. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up Samwe gambo yanyu gupfa si gupfa ninde. Hano hantu biragoye nyakubahwa. Guys, dore wasigaye inyuma ahetse n'umwana. Ese Samu warabyaye cyangwa nturabyara? Sha, baye utarabyara nakugira inama yo gutaha uhita utera inda. Kuko ubonye imvune zaba hano. Dore amazu do n'udushushanyo. Samwe bakubwiye ngo kwita ibihumbi 20 izira tuvuye harahiye. Wayafata. Nasubirayo ubusa umuyede yakoreye angaho munsi. Abyihoreye. Hano ahubwo kumanuka nibyo bibi. Uramanuka no guhuruduka. Ugiye gufite umugozi nk'uko twabivuze wazinze. Umugozi. Guys, tugeze musozi. Hanyuma y'ibirometero 100. Dore guys, do. See the road, see the road. Tugeze musozi guys. Tugeze musozi. Tugeze musozi guys. Tugeze musozi. Nzovu nawe akabatsinze urugamba. Nzovu kora hano, kora hano, baye umuntu w'umugabo guys. Nzovu nawe umusozi akaba arawurangije. Hanyuma y'urugendo rwawe rugoye tukaba tugeze musozi. We jya kubafata mwana. Dore na wa muryaka ariho nawe nguyu. Ishyamba araricitse ararirangiye, ariko haracyari abari inyuma babiri. Katurebe Samu we, shyiramo imyuka, utazamuka azamure nyina. Sikanajyaga numva barimba ngo udaterura aterure nyina. Bababwiza ukuri bafata ibi ntabwo bibaho kandi byabaye kuva Samu nabo. Abayida abantu batanze ni Samuel mu ijuru. Banza urangize umusozi. Akaguru kawe hano ntabwo kagikenewe, witanga ruswa bro. Mwijuru urugamba akaba ararutsinze Samu. Samu ahita abanza agarama gakeya yumvamo akayaga, Bwenge nawe ahinduka nk'ikidebire. Urugamba twarwanya rwari rukomeye. Samu we ubibonye ute? Ntabwo bibaho. Nta hantu tuzajya n'uru ni urupfu turokora. Uru ni urupfu mva mbabwiza ukuri. Abantu mushutinga na shitani. Basaza muzemeye ko njya kubajyana muri shuti. Shitani ni shitani koko. Sana ukuri. Reba Bwenge yatose mu mugongo kubera kumuheka. Bwenge inda yatose kubera kujya mu mugongo cyane. Ahubwo Bwenge mu mugongo umeze. Bwenge niwe muntu wari uryoshye. Nawe hatose wagira ngo bakumenye ijerekani y'amazi. Bwenge aha ngaha turi nka Karongi mu misozi. Musanze ahubwo. Dushobora tuyerekeza Musanze. Iyi nzira ni ijya Musanze. Musanze na za Rubavu. Bwenge duhaguruke nyine dusoze. Komeza urugendo tugere kuri bagenzi bacu. Guys, nuko urugendo rero tururangije. Nuko urugendo tururangije. Nzovu Nzovu yazengereye ndagapfa. Nzovu niwe dushaka. Nzovu abantu barananiwe. Nibyo byiza. Ya telefone iriho internet iri. Guys, dore ukuntu nabaye. See the beauty. Wagira ngo nditenge ndagaruka. Nta muneke ufite ngo nyihere. Yo ngo gute se G? Nako nta muneke ufite ngo gute maniga do. So ndo uriye Bwenge iyo muri kuzi kamera zitazibona ko mwazi. Hanze ngo ntago yo maniga. Yo. Ntago na hotel. Eyo G. Urambika hasi nakareba ko kaza ku. Eyo. Manu siko nazo zitanga pieces. Ese we ntago nabo sibinyira ko fumbira. Wabonye inkende. Wabonye agakende munganya imyaka. Baje kurya amafaranga yabo. Kandi wenda gupfa. Mire ni umuntu ndahira. Isi irimo kugira akana we, irimo konsa akana. Guys, mwabonye ahantu tumaze kuzamuka. Man, mbonye inyoni irimo konsa akana. Guys, dore ahantu tumaze kuzamuka. Mwabonye. Nza muri shuti nitwaje akantu muri baga nana ndumva mpfuye ngo nabita bampe mukuru. Intege zacitse, imisozi umuntu yazamutse. Iyi filime nta dialogue zirimo, niyo mahirwe. No dialogue wa Guys, turi kurira. Ihangane muvandimwe. Ugiye hariya kujya wicara kuri rutare. Ah shita. Ubundi abo bafana bawe batuguriye nk'akantu. Guys, hanyuma y'umusozi we are shooting. We are still shooting. Umubwiye akagwa yafata sina ukaza kuyima kuri telefone. 18 zonyine. Araturangije mara. Bitesi. Yo G. G, yo. Ngo kiri gute se man? Kiri fresh se? Yo. Yo yo. Kiriwa neza se? We ndimo. Guys, dore y'amaso ya mbona bihi. Niwe mwakiteri wa mbere mu Rwanda uzi kuzunguza amaso. Wazakoze boro nawe nka ziriya za tegetege. Seka turebe. Hello guys. Ndi umuntu w'imbwa cyane, impamvu misemo.